Anakihana igishika cyinshi, nari ndagukumbuye, bimeze bite? Kuki wowe, kuki wagiye kuriya? Wowe watangira kunyumvisha ko ahubwo ari jyewe nagiye kuriya. Wagiye utamusezeye, wagiye nabi. Namusezeye. Ati utese kandi mwese wowe uburyo byagenze gutya na gutya na byiza. Ambwira ati n'akantu nari nafashe, nanjye naragiye nisanga ahandi hantu nawe ntanazi. Bati okay, nta kibazo, noneho twaganira ibizima, tukavugana uburyo ki amafaranga niba uri bumpa y'uyu munsi. Ariko urumva n'ubundi avuga ngo wakoze mu nda y'inka arangiriza y'ukuboko. Ndavuga ati wowe noneho uyu munsi birasaba yuko basi byibura unyishyura bwa mbere, kubera ko sinokongera kumva yuko ndi bwongeye guhura na risque yo kuja hehe mu Rwanda n'amaguru. Tangira rero kunkanga, hey, kano kanya se nkuretse, kano kanya se byogenda gute? Abaza ati se mama, kano kanya nuko nzanye. Kandi ubona mwitwa ngo mama wawe. Yewe. Aya abambwira chéri, navuze mère rimwe ariko yaranyishe. Yambwiye ati mère ni nyina wa nyoko. Abaza ati wiki? Ntabwo ari mère, ngo ni chéri. Arambwira ati jya ugerageza ube romantique, umuhumurize, kubera ko igituma nkora ibi nawe ntacyo uzi. Ati nzi, okay, ntaribi, ntagerageza kuba romantique, sweetheart, twa chéri twande. Umukecuru. Eh? Ku mukecuru, sweetheart. Umukecuru reka, abakecuru nabo mu cyaro, reka ntukumve mvuga umukecuru. Wo mu cyaro, wo mu mujyi aba ari inkumi. Umukecuru nawe mu cyaro, wo mu mujyi aba ari inkumi. Nubwo afite imyaka mirongo Noneho inani. ukabona umuntu yaturutse mu bihugu by'iyo ngiyo baguruka. Eh? Nubwo afite imyaka 80, ugomba kuba ari inkumi kereka ko ari umunyamujyi. Umuntu ubona akiri agatoto, ahubwo gusa nyine hari ukuntu akuzemo nyine. Y'abantu. Ambwira ati rero kano kanya ndakeka amahitamo ni ayawe, ngiye kuguha amafaranga 300,000 by'amagande. Ku magande si 300,000, ntarimo n'50,000 by'amanyarwanda gusa, si yatike. Turabanza ufataya, ubanza unkoreremo amasaha makeya, urumva? Banza ukora umubyizi. Ubanza ukore. Kirimo hano ni igitabo. Yesu we! Ngiki. We! Yera we! Mana yo mu ijuru we, ibi byandongereje burya ni ibi ngibi. Nibyo koko, habonetse muganga gakondo uvura amarozi y'ubwoko bwose, gutsirika ndetse no kugaruza ibyibwe. Avura amarozi arimo nk'ibitegano, ibihuhirano, ibigaburano, nyabingi ndetse n'ibindi. Ikindi kandi agakongora inyata. Ushaka kuvugana na muganga gakondo, wamubariza kuri nimero ya telefone ikurikira. Ku magara yawe hakiri kare hatatagutenguha di. Yes, reka nizere ko muri amahoro, reka nizere ko mumeze fresh nk'ubu dukurikirana umwanya gundi. Igihe muri kumva ni mu Rundi Roger Wese no Pirate. Biti nawe mukaba muri cyacu muri gado rwa miti sanitize original. Nkuko nabyemeje kingiye ku muriro nagukuraho. Inaza ko naje amati y'amatsiko, ibyo ndi kuvuga. Imbere ya kamera zacu ntabwo turuza kuvuga byinshi, ariko umuntu turi kumwe nawe ni cya cyihebe. Ngaranzwe. Bimeze bite se? Fresh. Neza, ntareba. Nabonye amacommentaires menshi ku kiganiro twakoranye, abantu bavuga ngo ibyo bintu ni mwe muba mwabyiteye, ntimukaze mubivuga uko nguko kuko ni mwe muba mwabyiteje, mwagiye mureka kwirukanka n'ibije byose. Abo bantu n'igiki babasubiza? Ahubwo mbere yuko mbasubiza, ikintu nakubwira, wowe nawe urandoha buri gihe, ibibazo ncamo wowe uba ubifitemo uruhare 100%. Gute se? Twari turi kumwe ujya Uganda n'uwo mukecuru. Gupfubura umugani wabo. Gupfubura umukecuru. Bamwe ngo naramenje, abandi ngo nakoze amahano, abandi ngo byagenze gutya, ariko umuntu yumvise iriya story yose yarabyumva ko atari ibintu nagize gute, nagiye nkurikiye akazi, biriya byaje nyuma, ndetse ubwo nijye nabihisemo. None se jyewe ni gute uvuze ngo Nawe ndakubona? rero ngo uri hagati y'ibibazo byanje gute? Nibyo ushaka ko nawe ndakubwira, kubera ko uyu munsi ndakubwiza ukuri kabisa, kubera ko Yego, umwana w'abakecuru. Urabona nawe ukuntu uba umpindukiye. Nawe wumve ugendeye kuri comment. Ubu kano kanya mbaye iki? Mbaye uw'abakecuru. Ino bimeze biteze? Meze neza, man, ariko ewa birakomeye, ni urugamba. Guteze? Urugamba. So, ntunkoresheje ikiganiro singuhaye amateka y'ibyanyu. Wambaye neza, udupfuye mu gahanga tumeze nk'utwa babandi. Two ni urucabana kabisa. Tw'abasuderi. Ubu ngiye kuzajya negekaho gutya nyine, ndanahisha gake gake. Kinzeho. Nkinguyeho, nkinzeho. Ushakira akazi ko gusudira, waba ugura ibikoresho hakiri kare. Ak'ubupfubuzi se karangiye. Ino vipisi. Benshi. Amakuru se, wa muntu wacu ni agakuru ke, amafaranga yawe na n'ubu ntabwo arayaguha. Ewa buriya ngo uwarose ngo niba ngo uwarose ngo burinda bumukeraho, ngo warose nabi. Burinda ngo bucya. Burinda bucya akirota akirota nabi. Rero kiriya kiganiro umukecuru reka yazakirebe. Yego. N'ubundi ndabizi n'icyo arakireba, urumva? Kumva aranadukurikirana. Cyane. Aranadukurikirana. Sinzi ngo biba byagenze. Kecuru, niba udukurikirana wazanyereye akazi. Aguha akazi kiki? N'ubu yagahaye ntaramuhemba. Hari umuntu wanditse commentaire ngo ko tushimye ko wavuze ko ngo byagoranye ngo ugere Uganda, ugere ku mupaka n'ibiki. Ati ubwo uva ku mupaka ujya Kayonza, uva Kayonza ujya i Kigali, uhageze n'amaguru? Niyo matsiko bafite. Ubundi umuntu nyine iyo arimo arumva amateka cyangwa se arimo arumva ibintu umuntu ari kumubwira iyo yaciyemo, kereka ari nka video nkwereka kugira ngo abone aho buri hantu hose nakandagiye ngo ubibone. Ariko ntabwo wavuga story yose ituruka Kampala igera mu Rwanda nta n'akantu na kamwe, ngo akantu kose wagashizemo. Njye nagerageje guca muri make, ngerageza kubaha iby'ingenzi. No. Na kano kanya ni nkuko nabwo ngiye kubaha ibindi by'ingenzi. Yego, duhuratse ku ntego kwita ibyacu. Oh, nawe Ariko umusa Umwana urabona mubi. Akabi gaseko nk'akeza. Ibiboro wanyuzemo ya boro ni story, uko byagenda kose hari n'abandi bantu bazinyuzemo ariko ntibazivuge, kandi bifite abantu benshi byabereye wenda ikigwa cyo kuba Isomo. batapfa guhubuka Ni mu isomo nzira man. nk'izo ngizo, kuko akenshi wisanga uri kwicuza, ukibaza niba hageze aho utaha n'amaguru uzi ko ugiye kuzana amafaranga guhindura ubuzima. Icyo gihe ubutaha haje ikindi kintu kimeze nk'icyo, wabanza ukagitekerezaho mbere yo kugikora. Okay, watwibwira Ahubwo gusa ikibazo ni uko igiti cyankoze mu jisho kabiri. Aho mbere yarongeye arumva akibona ikiganiro yahise ampamagara akoresheje indi nimero. Wari wagiye usubirayo? Se watuje nkagubwira. Aha. Akimpamagara arambwira ati: "Ese ibi nibyo byahise, ibi ni inyuma y'ibyo twabanyemo, ni uko wahise unjyana ku itangazamakuru mu Rwanda?" Avuga ati: "Ese nawe ubona utampemukiye kuriya?" Agerageza kunyumvisha uburyo nawe atabishatse, hirya no hino nyine ibintu by'uburiganya. Arambwira ati: "Rero ngiye kohereza ahantu babe baguhaye 200 y'amanyarwanda, ariko ndashaka ko" Yabivuze abonye ikiganiro? Yes. Tawe numara kuyafata, ndashaka ko barahita baguha n'itike, uhita unsanga hehe? Usubire muri Ujye unsange Uganda. Kampala. Yego, so desa wanza zikora Tuganire. mbere. Kugira ngo ubyemere yuko nandi ndi buyagure. Ati: "Ugende ubanze ugere Kampala." Urumva nako ubanze ugere i Kigali, ahantu ntashatse kuvuga yambwiye, mu gahoteli runaka. Ndagenda, nkura n'umuntu, mpuye n'umuntu, umuntu nawe w'umumama. Yaguhuje, yagutanze pasi. Yampaye n'undi muntu w'umumama. Singezeyo, arambwira ati: "Gutya hari umuntu yambwiye ko uku nguku." Ati: "Ariko amafaranga byibura nza kuyaguha, nza kuyagushira kuri phone wakatishije, winjiye no muri bisi. Wowe nugera mo hagati mu rugendo ukiri mu Rwanda, umpamagare umbwire ati shiraho ya mafaranga." Turagiye Nyabugogo, ndakatishije. Ya giceri cyo muri Kigali wagifashe? Oya. Cya kidesi ntabwo wari wakiguha? Wumva ko nihuriye n'umuntu ayafite. Umumere nawe man, jye sinzi ngira kwizera. Nicyo kibazo ngira. Noneho umumere arambwira ati: "Wowe ugiye kugenda, aya mafaranga kugira ngo mbyizeye neza yuko ari bukubone," kubera ko yambwiye ko ashaka ko kubona mukicara mukaganira, "kugira ngo amafaranga agushikire, nubona ugeze byibura nka za Nyagatare, uri hafi y'umupaka wa Gatuna, umpamagare." Umpamagare WhatsApp, ndebe location y'ahantu ugeze, maze amafaranga ndayaguciye kuri iki, kuri konti. Turabyemeranya bitewe wewe n'ukuntu amubona, avuga ati: "Wowe ibi bintu ntibya yenda ashobora kuba harabayemo mistake," bitewe n'ukuntu uriya mumere nawe yanganije akambwira yuko natabishatse. Ewa, mba ndafashe imodoka, mba ndagiye. Ngiye singeze iyo za Nyagatare, mbere ndamuhamagara. Ndamuhamagaye bwa mbere ntiyamfata, bwa kabiri ntiyamfata, bwa gatatu. Ubwo ndi muri bisi, ndi muki, ndi muri bisi. Ndavuga ati: "Se ibiho biragenda gute?" Ariko kenshi niyo bampaye ya Kampala, n'ubundi ngiye hehe ndahazi. Ndabona ndamuhamagaye, muhamagaye ahise amforwardinga message, arambwira ngo gukurura amafaranga kuri banki ngo ntibiri gukunda. Sinzi iyo message niba yari y'ako kanya cyese ari yajyari. Ngo ntibiri gukunda, ngo ahubwo ndakomeza ngerageze. Noneho nanjye nizera ko ibyo bintu koko biri bukomeze Biri bucemo. kugerageza. Ubwo mbaye iki? Nkomeje kuba umucakara w'iki? W'amafaranga. W'ibihe. Aho hasi w'ibihe ni amafaranga, kuko niyo nashaka. Si byo bihese. Ebana, mba ubwo mba ndageze Kampala, ubwo bwari bwije. Byiza kwicara udahengekeye hepfo. Bwari bwije ngeze Kampala, noneho nsanga imodoka iraparitse aho nyine nahagaze. Siho aho nari ngiye kumusanga siho nasanze ari. Ubwo nasanze hari imodoka integereje, mpita ndinjiyamo, mpita ndagenda ahantu yari ari kuri hoteli. Ngezeyo yo arambwira ati: "Rero anakirana igishika cyinshi, nari ndagukumbuye, bimeze bite? Kuki wowe, kuki wagiye kuriya?" Wowe watangira kunyumvisha ko ahubwo ari jyewe nagiye kuriya. Wagiye utamusezeje? Eh, wagiye nagiye nabi. Namusezeye. Ati: "Utese kandi mwese wowe uburyo byagenze gutya na gutya na byiza." Ambwira ati: "N'akantu nari nafashe, nanjye naragiye nisanga ahandi hantu nawe ntanazi." Ati: "Okay, nta kibazo, noneho twaganira ibizima, tukavugana uburyo ki amafaranga niba uri bumpaye uyu munsi." Ariko urumva n'ubundi avuga ngo wakoze mu nda y'inka arangiriza y'ukuboko. Akavuga ati: "Wowe noneho uyu munsi birasaba yuko basi byibura unyishyura bwa mbere, kubera ko sinokongera kumva yuko ndi bwongeye guhura na risque yo kuja hehe mu Rwanda n'amaguru." Tangira rero kunkanga: "Hey, kano kanya se nkuretse, kano kanya se byogenda gute?" Abaza ati: "Se mama, kano kanya nuko nzanye?" Kandi ubu Kweli? namwitwa ngo mama wawe. Yewe. Aya abambwira chéri, navuze mère rimwe ariko yaranyishe. Yambwiye ati: "Mère ni nyina wa nyoko." Avuga ati: "Wiki?" Ntabwo ari mère, ngo ni chéri. Arambwira ati: "Jya ugerageza ube romantique, umuhumurize, kubera ko igituma nkora ibi nawe ntacyo uzi." Ati: "Sinzi, okay, ntaribi." Nkagerageza kuba romantique, sweetheart, twa chéri twande. Umukecuru. Eh? Ku mukecuru sweetheart. Umukecuru reka, abakecuru nabo mu cyaro reka, nkuko mbe mvuga umukecuru. Wo mu cyaro, wo mu mujyi aba ari inkumi. Umukecuru nawe mu cyaro, wo mu mujyi aba ari inkumi. Nubwo afite imyaka mirongo Noneho inani. ukabona umuntu yaturutse mu bihugu by'iyo ngiyo baguruka. Eh? Nubwo afite imyaka 80 ugomba kuba ari inkumi, kereka ko ari umunyamujyi. Umuntu ubona akiri agatoto, ahubwo gusa nyine hari ukuntu akuzemo nyine y'abantu. Ambwira ati: "Rero kano kanya ndakeka amahitamo ni ayawe. Ngiye kuguha amafaranga 300,000 by'amagande." Ku magande si 300,000 ntarimo n'50,000 by'amanyarwanda gusa, si yatike. Turabanza ufataya, ubanza unkoreremo amasaha makeya, urumva? Banza ukora umubyizi. Ubanza ukore kimwe cya kabiri cy'umubyizi. Ako hagati aho, man, hari umuntu yavuze ngo ariya masango ntiwayakora ngo ubeho. Commentaire nawe warayibonye? Ngo amasango nakoze ngo ntiwayakora ngo ubeho. Ngo ko muba mubeshya ngo amasango wakoze ukabaho. Iyo ubivuga, wowe iyo urimo urabivuga gutyo, Ndetse ubundi hari ubwo ari no ubyumva. stop, si ugukora ukaruhuka. Ni ugukora ukaruhuka. Wongera mu wundi mwanya ariko ukongera ugakora ugasubira. bwinshi ku buryo wowe uza Butuduze. Okay, ugakora package iri full ku buryo N'ibinyugunyugu uri mu mutwe bimukuramo. ku buryo mera avuga ati: "Umuhungu wanjye." None se twe dufite amatsiko y'uburyo noneho byaje kugenda. Nyuma y'ibyo ngibyo naragiye, ubwo nyine jyewe nta kintu naramira. Ndavuga ati: "Rero ubu ngubu namaze kwishyura, n'ubundi nta mafaranga mfite, reka mfate izi 300 z'amagande." Ndazifashe, ubwo ni 50 ni mu ma 50 y'amanyarwanda. 50 se buriya nageramo? 300 z'amagande, 50 y'abanyarwanda rimwe. Ewana, rero arongera aranjana, ankubita icyo kurya, ankubita icyo kunywa. Ongera. Arambwira ati: Uramukwakwana. "Umurima ni umurima nguyu." Jya murahinga. Gerageza uhinge, urumva? Nawe ati: "N'ubundi namaze kujyayo." Aravuze ati: "N'ubundi namaze kujyayo, kandi nawe icyo nshaka ni amafaranga." Noneho no ku nzu yanjye, kwishyura inzu naburaho nk'icyumweru kimwe. Urumva ibyo bibazo byari byiyongereye, n'undi maze muri izo zagara, nta kazi, nta ki. Batewe n'ubundi bishobora kuba ari birebire. Hari aho ugera ubuzima nyine, bimwe witaga ubuzima, ukavuga ati: "Uko byagenda kose Birakomeye. birakomeye, kanemere nyine nihanduza icumu." Ewana, ndihandura, ndihandura. Ubwo tumaranye nk'amasaha nk'abiri, ndamubwira ati: "Rero ntabwo ikibazo ntugerageza kunyumva, hari ibibazo byinshi mba mfite kandi mba numva ko wowe wankemurira nk'uko wabinyemereye. Kandi niba wibuka mbere na mbere tumenyana, nta kintu na kimwe wigeze umfasha." Ako kanya ndambwira ati: "Rero kano kanya tuba nubwo twaje muri Uganda, amafaranga yanjye ari mu Rwanda." Ati: "Murikanga." Batana harangiye bwa kabiri, numva noneho ndasaze. Mbona noneho aho ukuntu umuntu iyo umukoreye ibyo ashaka, ubundi birangira we nyine n'ubundi akuvuyemo kuri siyasa. Yego. Nyuma se wawe n'ubundi wisanze uri mu Rwanda na Migu? Oya, wowe ko anafite izo 50 nazitezemo. 50 se yava Kampala ukagera mu Rwanda? Sizi ngo nageze i Kigali. N'ubundi zasize. Namenyereye guhangana shumi. Kano kanya nta n'ikintu kimwe. None se ubundi akubwiye ubwa kabiri agufatisha muri ubwo buryo, ntiwigeze utekereza ibyawe bwa mbere Bwa kugira ngo wumve kabiri ko n'ubundi byakongera bikaba? Ese sha, ntajye rega n'ubundi nagiye ngiye ku cyizere bitewe n'uwo twahuye bwa mbere. Ko wambwiye ko akurikirana video zacu, ni nk'iki kintu wamwisabira? Iyo namusaba, nanyishyuye amafaranga yanjye narayakoreye. Nawe niba azi neza ibintu namukoreye, narayakoreye, niba ari ukuyakobokera narayakobokeye, cyangwa se ntampemo basi na kimwe cya kabiri, kubera ko no kugira ngo ngere i Kigali phone yanjye nayo yabigendeyemo. None se nta nubwo wenda wamugira inama akareka kwangiza urubyiruko, ko numva abo atwara mu mirimo Oya, ivunanye nk'iyo ngiyo atanabaha amafaranga aba yabemereye? Njye Basi inama ibintu namugira akazagaragara. ni uko Niba ajya anabikeneye, ajya abikoresha abantu abaha amafaranga. Azatanga amafaranga, umuntu amenya akora akazi, kubera ko ubuzi buvunanye abantu turabukora, ariko bikarangira tugize gute? Koreye bore. Iyo wishyurwa, akazi ntikaba kakivunanye wishyuwe. Rimwe kabiri ukigwa muri ya case ino, nta kundi nyine ubwo ukomeze kwihangana, ariko nawe nizere ko wabonye isomo, ibyo bintu bizongere kubaho uzajya wishyuza mbere. Ubu ngubu ntiwagize Ntabwo ari experience, umurimo ubu ngubu wanjye, ntiwabikora nk'akazi. Hmm? Ubu ntiwagize experience kuri ibyo, ntiwabikora nk'akazi. Abakiriya Ese abakiriya barahari. Babonetse nakora. Ubu experience urayifite bitewe n'amasaha yagukoresheje. Sha, narakoze, narahinze. Niba ari uguhinga, narahinze. Ubu ngubu n'undi muntu yaba afite umurima, Umukire uri tayari akubwira. Undi muntu nawe yaba afite umurima akahise yandabura nkamuhingira. Tanga nimero yawe. Niba wavuze ko ufite experience. Kandi 50 years. Waza kuyipininga. Kuba ibi ari byo byiza ko hari n'abantu baba batazi gusoma. Bumva video gusa, ibi nibyo byiza, utanga nimero. Oya. Rero nashaka kubyajya kuyipininga, ariko uyitanze uko nguko bakayumva, babona ko ari wowe, ni wowe uyivugiye. Okay, ntaribi, ubwo birangiye mbaye munyakazi nyine. Ya, ibyo wenda ushaka gusanga Ariko kugira rero nawe inama. ushaka kumungiza. Uramungiza. Gutinya ubwoba se? Eh, ubundi wabikoze amasaha menshi, ugakorera ubuntu, waretse ugakorera amafaranga. Se urabizi ko arimo? Rega ikibazo nicyo mba afite. Amafaranga barayatanga. Urabizi neza, ninde bayahaye? Ziriya nkumi z'imyaka 80, za nkumi z'imyaka 80 zigira ibiceri. Ko ziranaryoha. Byarakuryohanye, nizo mpamvu wasubiye Uganda. Cyane ubu ngubu, man, bimaze no kuba ntuza. Zino reka dusoze ikiganiro ngaho, ubwo nimero yawe tuzayigushiraho niba kuyivuga byagoranye. Ca zayipiningi, kubera ko numva kuyivuga ishobora kungora kabisa. Ariko ngo ubu ngubu amasaha 24 urayamara uri guhinga mu ntabire. 24 yenda. Uri guhinga mu ntabire. Kandi icyiza cyanjye, umwimerere wanjye, nta kindi kintu mfata kinyongera. Njye nkoresha nyine Ni naturel. Nkoresha naca. Akabaraga kawe ni akawe, sawa sawa. Ubwo ariko nanone uzaza nabo uzamugwa hejuru. Wakoze cyane, gusa nyine ukomeze kwihanganiraho cyane, kuko ibintu umuntu atekereza siko bigenda.